niko kere ndagusabye ngo ntega amatwi unyumve ndi nyoko nakuvanye mu cyaro ngamije kugira ngo uze nkwegereza umuryango eh ubane n'abavandimwe bawe kandi ubashe kwiga amashuri yawe neza nkwiteho nka nyoko nkwite nk'umubyeyi Kreya ya mafaranga yakuye aye byo tugihorera akiye bumere gutya Nemeye kujyana nawe ariko ntago nzabana nawe Kreya bite byawe Zandike mvuke Wow that was beautiful None se ugreka nkubaze uzajya muri studio gute udafite amafaranga aha ni ukora ba sponsor baby una ane mugoro uguje gutwara crete crete ndawo utumbutse aho nagusize ujya hehe hasa no wuntu kitse nyenda kujya mu njyana kungurisha kubagana ikabwiya ikibazo cyangwa crete ni biki sunda ko kantu kawe urakabika ngo urakabikira ntago nzijya nicuruza kugira ngo ngere ku nzozi zanjye Akuziko urakagwe jo uzazufate amafaranga yawe. Yigana biriya wabije. I am done with you. Na project uzayijyana hand. Kandi nubundi nawe unyemereye. Nagufasha kugera ku nzozi zawe. Ariko ibyo nakuzanire bibyo utangiye kunyitora. Nyamara ndabona uri busubire mu cyaraho bukera. I don't know what to say now. Since icyo nakora naragerageje ndatsindwa. Jenagaro te sinja ninda Avanzi vanhe